Nshuti mukunzi wa televiziyo Rwanda by'umwihariko mukunzi w'ikiganiro Tera Intambwe Muhinzi Mworozi tuguhaye ikaze kuri uyu munsi. Ikiganiro cyacu nkuko maze kumenya ni ikiganiro Tera Intambwe Muhinzi Mworozi, ariko kuri uyu munsi no tugiye kuganira ubuhinzi bw'inyanya. Ntabwo ari ubuhinzi uko duhinga uko dutera, ahubwo tugiye kuganira ku cyoni. Icyoni cyitwa tuta absolute. Abahinzi b'inyanya benshi iki cyoni barakizi, ariko hari n'abashobora kuba batakizi ndetse bikaba bibanabatereza igihombo kubera badafite ayo makuru. Uyu munsi rero turayazanye kugira ngo mubashe gusobanukirwa. Iki cyoni giterwa n'iki? Gishobora kwirindwa? Ese ni ibiki bikigaragaza? Ibyo byose n'ibindi bibaza turajya gusoza ishuri ryacu ry'uyu munsi bamaze kubisobanukirwa. Ikiganiro Tera Intambwe Muhinzi Mworozi, ngendi Eric Ajeje, wowe urinde, tegura agakayi n'agakaramu kugira ngo twinjirane mu ishuri ryacu ryo kuri uyu munsi tuguhaye ikaze. Yes, uraho neza bwana Eugene. Uraho neza bwana Kajeje. Amakuru y'iminsi. Amakuru ni meza. Umeze mute? Umeze neza rwose. Ubuhinzi bw'inyanya kuri ubu ngubu mpagaze mute? Isosi iraboneka? Ubuhinzi bw'inyanya buhagaze neza, isosi iraboneka, ariko tugenda tugira inzitizi zimwe na zimwe tugenda duhangana nazo ariko. Mu nzitizi harimo n'ibyonnye, ari nabyo umunsi turi buganireho, n'icyo bita tutabusorita. Okay. Tutabusorita ni iki? Okay, urakoze. Tutabusorita ni icyoni, nkuko tuba tubivuze. Icyoni iyo tuvuze icyoni, aba ari agasimba cyangwa agakoko cyangwa ikinyabuzima kije kubangamira ibihingwa byacu bikakibuza kubaho neza nkuko byari biteganyijwe, kuko icyo cyoni kiba kigerageza kurya kuri icyo gihingwa, bigatuma rero imikurire yacyo cyangwa se umusaruro wacyo ugabanyuka. Tota ni izina ry'Ikinyarwanda abahinzi bashatse, ni izina ry'amahanga? Ese niba ari ry'amahanga, Ikinyarwanda umuntu yavuga ko ari iki? Tutabusorita rero ni izina ry'irinyamahanga nkuko ubyumva, ariko abahinzi bagiye barishakira izina, bagiye bagishakira izina bakavuga bati ni urunyo, abandi bati ni nkongwa y'inyanya, ariko muri rusange tutabusorita ntabwo ari izina ry'Ikinyarwanda. Cyakora umuntu abimenyereye ashobora kwitwara gutyo bikaba nk'Ikinyarwanda, wavuga tutabusorita twese tukamenya ibyo ari byo. Utakwavuga ngo urunyo, kuko ibyonnyi bishobora kwigaragaza nk'urunyo ni byinshi. Rero abahinzi benshi batangiye kumenyera iryo zina rya tutabusorita nk'icyonnyi cy'inyanya, kikagenda ku masiteji aho kigera kuri siteji yo kuba urunyo, ari nabwo abahinzi baba bakibona kuko kari urunyo, bagahita bagira izina ry'urunyo, ariko mu by'ukuri ntabwo ari urunyo, ahubwo ndetse gitangira ubundi ari agasazi cyangwa se akanyugunyugu nk'uko bigenda ku cyoni cyangwa yego. Tumenyereye ibindi byonnyi biza bigatya inyanya, hari iby'amababi. Iyo tutabusorita bigenda bite? Icyonnyi bigenda bite? Kijya mu mizi, kijya ku bibabi, bigenda gute? Urakoze. Tutabusorita ubundi itangira nk'uko nari mbivuze, ari akanyugunyugu kigendera. Ako kanyugunyugu gakora cyane mu gihe cya nijoro, ariko no ku manywa karagaragara. Abahinzi ntibabasha no kukamenya, bagira ngo ni udusazi dusanzwe twigendera, kuko ntabwo ako kanyugunyugu kona, ahubwo kona ibyana byacyo byako bigeze ku kigero cyo kuba urunyo. Kuko ako kanyugunyugu iyo kageze ku kibabi gashobora guteraho igi cyangwa se ku gitumbwe, turaza kugenda tubireba ibyo twakwita igitumbwe, kagateraho igi no ku ruti birashoboka, aho tutaramenya neza ni mu mizi ntabwo mpamya ko bikagera, ariko ku gice cyo hejuru niho ako kanyugunyugu kabasha gutera amagi. Ayo magi rero aracengera, iyo gateye amagi, amagi aracengera, iyo ageze imbere mu kibabi cyangwa se imbere mu rubuto ahita akura, aritura akavamo akantu kameze nk'urunyo, kagenda gakura kagenda gakura kakazagira ku rwego nako kamera nka nkongwa. Ariyo mpamvu navuze ko dushobora kuyita nkongwa y'inyanya, nabyo birashoboka kuko icyo cyoni kibona nk'uko nkongwa ibaho, kubona nkongwa ibanza ari ikinyugunyugu kazagira ku rwego imera nk'aho ari ikintu kijya kumera nk'ikinyabwoya cyo bita larufu, ako nako niko bigenda. Rero nk'uko wari ubimbajije, kibanda cyane ku mababi cyangwa se ku gice cyo hejuru, amababi, ibitumbwe ndetse n'uruti. Yego. Hanyuma ku kijyanye n'uburyo impamvu ikibitera cyangwa impamvu zishobora gutuma icyo cyoni kiza, ese kiri mu nyanya gusa, gishobora kuboneka mu bindi bihingwa, biterwa n'iki? Icyo cyoni rero kuvuga ngo biterwa n'iki, biterwa n'uko ibinyabuzima byose bikenera kurya. Rero icyo gihitamo ibihingwa cyane cyane gikunda kurya cyangwa se bikiryohera, harimo inyanya ndetse n'ibindi bintu biri mu muryango w'inyanya. Ibihingwa twita amasoranase, dushobora kuvuga nk'intoryi, burya iyo kabuze inyanya gashobora kurya n'intoryi, gashobora kurya puwavuro, gashobora kurya ibirayi,
kuko biri mu muryango umwe. Rero ibyo bintu by'amasora na se bikora imirire myiza kuri ko bigatuma kabasha kuba ari byo gahitamo. Urumva rero aho bihinze ashobora kugakurura kagahumurirwa kakaba kajya kurishayo cyangwa se gushaka ibyo karya. Rero iyo kahageze kagasanga nta makuru mwene umuhinzi afite yo kukarwanya, cyane cyane ko muri iki gihe karemye n'ubudahangarwa. Iyo tuvuze ubudahangarwa ni ukuvuga ngo ntabwo kashobora kwicwa n'umuti ubonetse wose. Kihanganira imiti. Kagize ubudahangarwa ku miti cyangwa se resistance. Hanyuma gaterwa n'iki kugira ngo tubaye tunumve hari kugeraho turibuze kugeraho umuntu ashobora kubyirinda cyangwa umuhinzi ashobora kwirinda ko ibyo byonyine biba binashoboka kwirinda ariko se ubundi biterwa n'iki? Turetse kuvuga ngo nibyo bya bihingwa gakuramo intunga mubiri kuri ko ariko hari umwihariko kuvuga ngo gashobora guterwa n'ibi umuhinzi ashobora kuba yakoze cyangwa biturutse hanze ye. Icya mbere nari mbanje gushimangira ni uko iyo kabonye cyangwa se muri ako gace iyo hari icyororo cyako kabasha guhumurirwa n'ahantu hari umurima ugendanye n'ibiryo gakunda. Icyo ni icyambere gishobora gutuma kaza kugutera ni uko kari kamaze kugera mu gace ukoreramo n'ubundi karahari, cyakora iyo mu gace ukoreramo kadahari ubutekanye. Ariko niba mu gice umuhinzi arimo ako gakoko cyangwa gasimba kahageze, iyo nayo ni intandaro ya mbere twavuga bishobora gutuma umurima w'umuhinzi watakwa. Ikindi abahinzi nabo bashobora kugakwirakwiza cyangwa se bakagaherekanya. Niba hari umuhinzi wahinze kukarwanya bikamunanira imirima akayita agahaye ububasha gukororokera muri bya bitumbwe kororokera muri amababi kugira ku rwego kazatanga urubyaro runini ruzajya kwanduza abahinzi bagenzi be bari muri ako gace. Rero ku bahinzi badahingira rimwe nabyo ibyo bishobora kuba intandaro kuko gukontrola bizagorana. Uwejeje asigira abagiye kumukurikira, uwejeje agasigira icyororo abagiye guhinga nyuma ye. Mugihe rero nk'abahingira rimwe bashobora gukontrola mu gihe kimwe bakakarwanya mu gihe kimwe bagasarura mu gihe kimwe bagacishamo n'igihe cyo gunyuzamo ibindi bihingwa mu gihe kizaza bakazasanga karibagiranye. Rero iyo mpamvu nayo yo kudakurikiranya neza amahinga cyangwa se kudahinga ku butaka buhuje ibyo byose bituma ako gakoko gashobora kororoka. Yego. Indi mpamvu ishobora gutuma akakonye kaba icyorezo cyangwa ikiza ni uko rimwe rimusanga n'abahinzi bashobora kuba batagafiteho amakuru wenda banakarwanya ku gihe bagakumire cyangwa se bakarwanya mu buryo bukwiye. Wenda tubuze nabyo kubigeraho ni iki twakorya tukarwanya mu buryo bukwiye. Yego. Agoronome wari kudusobanurira uko gashobora ikishobora kuba kibitera ariko kandi mu Kinyarwanda cyiza turavuga ngo kwirinda biruta kwivuza. Yego. Aha, iki cyo birashoboka ko umuhinzi yakirinda? Niba bishoboka yabikora ate? Urakoze cyane. Birashoboka rwose ko iki cyo twakirinda. Ariko uburyo bwa mbere bwo kukirinda ni ukugikumira. Ni ukugikumira. Ariko kugira ngo ugikumire ugomba kuba ufite amakuru yacyo. Yego. Ugomba kuba ufite amakuru kuri cyo. Icya mbere ni amakuru. Ese gifata gute? Iki cyo rero kugira ngo umenye amakuru uburyo gifata, ibimenyetso bya mbere ni uko ubona ku kibabi cy'inyanya cyangwa se cy'ibihingwa byawe hajeho akantu kameze nk'agashashi. Yego. Biba bivuga yuko icyo cyoni cyateye igi gitera igi munsi y'ikibabi, hanyuma igi iyo ryituraga rimaze kwinjira mu kibabi. Yego. Iyo ryituraze avamo akanyo kinjira mu kibabi kagatungwa n'iby'imbere hagati mu kibabi mu nda y'ikibabi niko nabyita. Rero icyo gihe agakushe kari hejuru gakora kaba kameze nk'isashi. Ari nabwo giteye imiti ibonetse yose nkuko tubimenyereye ashobora kuzana umuti utera asanzwe akoresha kuri nkongwa akibira ko n'agatera kari bupfe. Ariko usanga karakoze kushe cyangwa se agasashi ubwirinzi, hari agasashi k'ikibabi k'umwimerere w'ikibabi. Rero ko kajya munsi y'ako gasashi ariko gashobora kukabera protection gatuma ya miti itakageraho. Rero iyo umuhinzi amaze kubona ko ibibabi bye biri kugaragaza ibyo bimenyetso ko turongo tumeze nk'udusashi turi kwiforoma biba bigaragaza yuko tutaba abusita yageze. Rero ako kabe biba byiza wanagakuraho mbere y'igihe mbere yuko kavuka. Yego. Wenda uze kukareba. Yego. Wagakura mbere yuko kavuka. Kuko ni kamara kuvuka kazavamo andi maba andi ibindi byonye byinshi bishobora kwangiza umurimo wose. Yagakuyeho rero abagabanyije kuba ibyo cyoni cyavuka cyangwa cyororoke. Tuvuge havutsemo akagore gashobora kubyara gutera amajya angahe, havutsemo akagabo se gashobora kubangurira ibigore bingahe. Bivuga ngo rero gukontrola umurima uza ayo makuru y'uburyo ibimenyetso bikaranga nabyo ni ingenzi muri byadufasha kwirinda. Yego. Ubundi buryo bwo kwirinda igihe byamaze kugaragara ko ushobora kuba uri guterwa
twemere gutera imiti nibona ko icyone kigeze ku rwego rwo kuba cyaguhombya wa wemere gutera imiti imiti rero dutera ni imiti twita systemique imiti systemique ni imiti utera ikaba yakinjira mu gihingwa ikagendeka ku ikamera nka mu rushingi yego yigeze mu gihingwa rero ibasha guhangana na ryagi inyuze imbere mu matemba buzigihingwa iba twita rero kari systemique bene iyo yinjira ishobora kukica kaguyeho cyangwa ikakica yinjemo imbere kakayirya mu biryo ibyo karya imbere kuko biba bisa naho ubihumanyije kuko guhumana kumara iminsi mike naho kugeza kuri itatu arimo cyangwa ibiri arimo bitemye ko utera bene iyo miti mu gihe gusaba iyo miti uyitera mbere y'igihe mbere yo gusarura tugaga inanditseho ko ari imiti iterwa mbere yo gusarura kuri icyo wenda turacyari ku kijyanye no kwirinda hari uburyo umuhinzi ashobora kurinda umurima we turetse kuvuga ngo byahageze hari uburyo bw'umwihariko hari uburyo bw'urukingo se ushobora kuvuga ati turabimenyere nk'iyo hari imbuto nyinshi umuhinzi yamaze gutera ahita atera n'umuti akakingiye naho birashoboka birashoboka hari n'imiti ushobora gutera mu murima igatera umuhumuro mubi ku buryo kahagera yasaze cyangwa ka kanyugunyugu kahagera kakumva harimo reprise harimo ibintu bikirukana bigakumira ubwo ni uburyo bwa mbere nyuma yo gusobanukirwa n'iki cyonyi twamaze gusobanukirwa igishobora kubitera twabonye ibimenyetso bishobora kukiranga twabonye ndetse ko umuntu ashobora gukumira ariko se kandi mu gihe hakumiriye cyangwa wafashe izo ngamba ariko bikanga icyonyi kikagera mu murimo wawe ni iki umuhinzi akwiye gukora hari uburyo bumwe bwa gakondo turi buze kuganira bw'imitego ari nabwo muri kubona hano ariko kandi turaza no kuganira ku bundi buryo bwose bushobora gukoreshwa n'umuhinzi agakumira iki cyonyi mu murimo wa kigano cyatari tari nambwe muhinzi mworozi dukomeze tubane turacyari kumwe na injiniyeri agoronome aracyakomeza ubundi buryo bwa kabiri ni ugutega hari imitego ishobora kukareshya ikaza imitego ikagafata wenda turi buze nayo kuyirebaho iyo mitego biba byiza iyo ubishyize hirya y'umurima abahinzi benshi bajya bakora ikosa ryo kuyishyira mu murima rwagati biba bivuze ngo urimo uragahamagara ngo kinjire mu murima uze ugafatiramo rero iyo kagucitse kandi wamaze guhamagara gashobora gutangira guteza ibibazo mu murima wawe biba byiza iyo uteze ugatega ukarindira hanze ubundi buryo ni uguhinga mu nzu zabigenewe ugahinga ibihingwa byawe ahantu hari poroteje urakoze cyane kuko urabona ko iriya green house ibigizwe n'inyubako ikorotiriye hariho inzitira twakwita inshundura izitira bwa bukoko kugira ngo bwe kwinjiramo bityo rero gukumira biramworohera mu buhinga muri green house kuruta mu buhinga hanze ku bijyanye n'umutego hari umutego nabonye mukoresha kandi navuga ngo gakondo cyangwa se uciriritse worohera wikorerwa n'umuhinzi uwo mutego umeze ute ukorute ukoresha ibiki kugira tumenye uwo mutego uri lokali cyangwa se uboneka mu buryo umuhinzi nawe byamworohera katubanze tumenye indi mitego twari tumaze igihe dukoresha yabigenewe ubundi imitego yabigenewe ni imitego iba igizwe n'ikinini kirimo umuhumuro ukurura ibikoko cyangwa udusimba tureshya utugabo akagabo yikumvisha uwo muhumuro ugatekereza ko ari ibigore iyo kaje gushaka kureba ibyo bigore ugasanga atari ikigore ahubwo kagahita kagwa muri kore ibiri hafi y'icyo kinini kiri guhumura ariko ku cy'umutega abagabo gusa ni bo bona urakoze cyane impamvu ibitera ni uko ikigabo kimwe iyo kibanguriye ibigore gishobora kubangura ibigore byinshi ni ukuvuga ngo ikigabo kimwe gishobora gutanga icyororo cyinshi kurusha ikigore kimwe kuko ikigore kimwe gishobora gutanga ikigabo gishobora kubangurira igishanga cyose gishobora kubangurira igishanga cyose kimwe ugasanga ikigore kigiye gutera amagi agera kuri 500 ku buzima bwacyo akomoka ku kigabo kimwe cyagiye kinyura kuri buri kigore urumva iyo ubujije ikigabo kororoka nabwo ubujije ikigabo kubaho bituma bya bigore bibura ibigabo bibangurira bityo bikaba ibigumba cyangwa se bigapfa bitororotse n'ibigore urumva ko ntabwo byaba bigifite ubuzima ni uko sayiko rero imeze ubwo buryo bushingiye ku sayiko noneho ubwo twari tukivuga ko kuri uwo mutego ifiteho nka kore ifite kore niyo yakoreshwaga ariko ugasanga iri guhenda bigasaba ngo nibura abahinzi bose bari muri ako gace bayigure rimwe nimwe ugasanga amikoro yabo ntabwo angana rero twagiye dufatanya n'abahinzi gukora ubushakashatsi twibaza ngo mbese ni iki cyakora umutego waba uciriritse kandi wakoreshwa kenshi nk'uko nari
bivuze yakuye iyo cyamasaza giye kwirwaho agwaho igira ikuzo iragusaba guhindura cyangwa se ukagura umutego ukundi mushyashye ibyo byose bikomeza kongera igishoro cy'umuhinzi mugihe rero ya mitego ya gakondo twagiye dutekereje ya lokali igizwe n'ibikoresho biboneka hafi kandi bibari byongeye bigakoreshwa mu kindi gihe twasanze bishobora kuba biciriritse kandi uyu muhinzi wese yabyiga akabishobora ikintu kigurwa gusa kidasanzwe niwe n'ubundi ni cyakinini gikurwa kuko ntabwo turamya produit iri lokali ya kurwa karagako yewe twenda turaza kuba tubureba yego hanyuma wadusobanurira uko uteye noneho uwo mutego rero ubugizwe na n'ikinini nk'uko nari mbivuze icyo kinini abaho kugiporoteja kugira ngo imvura cyangwa se imiti dutera mu murima itakigwaho ikacyangiza akaba rero n'ikindi twakita ibase cyangwa se container yaba ifata amazi kuko ikintu gifata ka kanyugunyugu cyangwa ka gakoko ni amazi kagwamo rero kaza gakurikiranye wa muhumuro nk'uko twavuze hanyuma kahagera kakabura icyo kashakaga kashaka gusubirayo kagahita kabona amazi kakabona kari nk'ikirere yego amazi rero kayagwamo kubera amazi aba afite reflection y'ikirere cyangwa se ishusho y'ikirere noneho kakaba kayagwamo ushobora gushyira indi product ntoya idahumura cyane ishobora kukamatira ufite amaproducti aboneka hafi nk'isabune ishobora kukamatira ikabasha kwikura muri amazi yego ku kijyanye n'icyo kinini kiraboneka ahantu hose kiraboneka ari ibigo bigicuruza bicuruze biriya binini bifata tutabusubira yego hanyuma agronome hari tumenyereye ko uburwayi bwishi cyangwa n'ibyonyi iyo abantu bajya gukumira baravuga ngo hera ku mbuto nziza hakazamo ikintu cyo gutegura ubutaka gutegura neza kuri ubu burwayi kuri ibi kicyonyi ho bifiteho bihuriye n'imbuto cyangwa umuntu imbuto yose yakoresha ashobora kuba yahura n'ikicyonyi urakoze cyane byagiye bigaragara ko hari imbuto zihanganira kwatakwa n'aka gakoko akaba n'izindi mbuto zireshya cyane aka gakoko ibyo rero na n'ubushakashatsi bugenda bukorwa n'abahinzi kuko bugenda bahinga ushobora gusanga abahinzi bahinze mu gihe kimwe umwe arwaje kandi bavura mu gihe kimwe cyangwa umuntu umwe w'umuhinzi umwe ariko imbuto zitararwaye mu bihe ibyo bigaragaza ko hari imbuto ziresista kuri aka gakoko ndabitewe n'iki ntabwo ziba zikaryohera bituma rero kajya gushaka imbuto ikaryohera bene iyo mbuto rero umuhinzi niba amaze kubibona ko iyo mbuto igakurura cyangwa se kayikunda haba hari indi yagasi yayisimbura byaba byiza kugira ngo iyo mbuto abaretse kuyibandaho cyane ahubwo ahinga cyane iyo ngiyo yagaragaje ubudahangarwa hanyuma ikindi mu mihingire nk'uko tujya tubivuga kuri nkongwa aka gakoko kamaze kona kamaze gukura kagiye kuvamo akanyugunyugu kazajya gukura kakajya kubangurira utundi cyangwa se kajya gutera amajya ahandi karabanza kakava aho kari kihishe wenda ikibabi cyashaje nk'uko muri kureba ibibabi byashaje bivuga ngo karapfuye cyangwa se kasohotsemo kajya kuvukamo ikindi kinyugunyugu mbere y'uko gahinduka ikinyugunyugu rero karabanza kakajya hasi mu butaka kari ikibabi kakuze kabaye nkongwa akanyo nk'uko abahinzi babivuga iyo kamanutse kajya mu butaka mu binonko cyangwa se mu isaso niho kiyuburura ibyo bita kwiyuburura kakava ku rwego rwa gakoko nka nkongwa cyangwa se ntabwo ari akanyabwa ko ntabwo yakagira hanyuma kakiyuburamo akanyugunyugu iyo ugasohotsemo nk'akanyugunyugu kajya kororokera ahandi rero mu mihingire myiza iyo umuhinzi aje guhinga umurima we aba agomba guhinga mbere y'uko niba abona koko yasaruye ariko hari ibisigazwa bikiri mu murima aba agomba kubitaba ndetse n'ubutaka bwo hejuru akaba yagira ate yabumanura hasi akaburenzaho ubwo hejuru bituma rero katazororoka ugakwirakwira wenda nk'ibisigazwa by'inyanya byateza icyorezo abandi cyangwa nabo ubwiwe ariko nahinga neza akabitaba hari ibyo biti bikonoshwa ka kandi kari gushaka kwiyuburura nabyo akabitaba ibyo byose bigabanya ikwirakwira ryako indwara twajyaga twumva nka sida bavuga ngo ntipimishwe ijisho n'umuntu ashobora guhura n'iki cyonyi cyane ko anavuze ngo aba adafite amakuru akaba atabimenye ni ibiki by'ingenzi ashobora kubona mu murima akavuga ngo ibyo ari byo byose nawe ashobora kubona ahuye n'iki cyonyi akaba yafata izo ngamba urakoze nabivuzeho ka kantu kameze nk'akadirishya cyangwa se agashashi kabonerana ku kibabi kagitangira kwishushanya gakora ibintu bimeze nk'imirongo ibyo bigaragaza ko tutabusubira yahageze ikindi tutabusubira iyo unyeganyije amababi uhita ubona ubunyugunyugu buto cyane bujya gusa nk'umweru ni tutabusubira nubwo umuhinzi adashobora guhita abimenya ariko abonye ayo makuru ahita abona ko ari tutabusubira agafata ingamba zikomeye urumva rero ko
ko karagaragara aho igihari kagira amakuru yego kakaba rero kamaze guteza igihombo kinini abahinzi b'inyanya ndetse bikaba biri mu bimwe mu byaje bituma bahinzi bagenda bari ku buhinzi bw'inyanya ariko hamwe no gufata ingamba birashoboka kumuhinza inyanya kandi igiciro cyazo rero nuko ku isoko kiba gihagaze neza yego ukomeje gukora ibyo ngibyo birashoboka ko umuntu ashobora kwirinda yabimenye agakubira kare akarwanya birashoboka ko yakomeza ubuhinzi bw'inyanya bwe kandi wa musoro yariteza akazabubona birashoboka gusa turacyafite nyine ingamba zo kuba twashura menshi ari nabyo dushikaza abahinzi bashaka guhinga inyanya niyo bari mu gace kamwe bibagize bagerageza kugendana kugira ngo usaruye atabera inkomoko y'ibyoni abandi bajye guhinga kuko kaba kari bwororokere muri bya bisigazwa we yasize mu murima niho gaprofite urakoze cyane banakomeza gushimira murakoze cyane ufite umunyeshuri twabanye mu ishuri ryacu ryo kuri uyu munsi ndiza ntashidikanya ko ikiganiro cy'umunsi cyangwa se ishuri ry'umunsi ryanyu bigira akamaro kuri uyu munsi twaganiriye ku cyonyi tuta absolute twaboneka y'icyonyi n'igihe gishobora kugera mu bihingwa cyangwa se igihe umuhinzi yagize ibyago kikaba cyamwinjirana hari ingamba ashobora gufata akagikumira ariko cyane cyane icyo twabonye ni ugukurikirana kumenya umurima wawe uko waramutse ukageramo kenshi kugira ngo koko n'ibimenyetso bishobora kugaragaza ko harimo icyonyi cyagezemo ugafata ingamba hakiri kare twabonye ko kandi ari ibintu bishoboka kuba umuntu yakwirinda cyane cyane gukora ibisabwa byose ndetse no gukurikirana nk'uko nabimaze kubivuga nahawe rero kugira ngo ukomeze gukurikirana umurimo wawe ukomeze kuwurinda ibyo byonyi ariko n'igihe byaje dukomeze gufata ingamba kugira ngo koko tuzabashe gutera intambwe ikiganiro cy'umunsi ntabwo tugisoreje cyaritera intambwe mu buhinzi mworozi ngiye nari Eric Ajeje ariko kandi ushobora kugira igitekerezo cyangwa icyifuzo waduhamagara n'umurongo utishyuzwa 41 27 cyangwa se ukadukurikira kuri social media ni Twitter tera intambwe cyangwa se Eric Ajeje nahawe rero komeza kunogerwa na gahunda za televiziyo yawe televiziyo Rwanda ikiganiro tera intambwe mu buhinzi mworozi nakagaruka bye bye.